Ninjoro mba nagiye kunywa kamwe. Uranywa se? Yego. Inzoga buyoga? Yego. Ariko habona inzoga zidasembuye. Oya. Genda nwa. Ungu inzoga zisembuye? Yego. Inzoga zisindisha profete. Bisindisha mu mubiri w'Imana insengero zacu. Z'Uwiteka. Imana yonyine yaranywaga. Imana yaranywaga. Yezwe cyankora gushoye gihera mu mano kirazamuna no mu maguru kinagenda no mu mutwe ngo ba naraye nasinziriye gusa mane nuti hana Joshua profete ngo ni Joshua uri awitukuje nuti hana uzashye abantu mwese mumeze nka profete Joshua baza bakiyoberanya ni mutihana izina ry'Imana sha umuriro niyo utabaho uzotsa bamwebwe noneho mwebwe noneho uzabazira uri kumva nje murambira abantu urumva ba wowe niburi ndaya raya nushaka ube international iches uraye pe nuko nibugiye mu by'Imana nabyo bigemo icyo giye nari imbirimo nyijijwe cyane pe cyane ibaze ko nemereye ngo umukozi w'Imana ze mu rugo nase ubu namwemerera ndagapfa mishibaze ngo nemereye ngo umukozi w'Imana arazi wanje nakwemera umustari mugenzi wanje sakaba ari wuza tukinywera tukirira twenjoyinga ubu nta mwanya w'abakozi b'Imana baza kubeshya nabona ariko icyo gihe iyo urokotse uri muri bya bindi nguri mu nzu y'Imana uba urahumye amaso ntago ububona niyo umuntu yaba ari n'indaya ubibona nago ubona yo maso uba waragiye ngo mugakize cyakaze nago nsetse abantu mukarimo kuko nanjye ejo bundi mwabona nkarimo mukanseka agakiza nagakiza simba pinze ariko abantu mvuga abakozi b'Imana mwite ngo muri abakozi b'Imana mukabeshya abakobwa cyangwa se abagore mukababeshye muzashya pe seriye ni uwo muri rutabaho ko nago ndishuwa nimbubaho wabona utanabaho ariko nimbubaho cyangwa ntunabeho mwebwe uzabotsa kuko kugoreka ijambo ry'Imana muza kubeshya nimbu ushaka kurya umwana wajye ukamubwira ndagushaka sibyo hakukareka kubeshya aho ngaho kubeshya abantu uzu umuntu ngaje kugusengera wamutezeho amakiriro uzi ukuntu twubaha abakozi b'Imana buriya abakozi b'Imana barubaho yababa we icyo gihe nari namwubashye nahuruje isi muze murebe ewe data batese wa mu profete watubwiraga ko twamubonye aza akagenda byagenze gute noke ni yasengeye haboneka abandi bantu ajya gusengera aragenda cyose kugira nta gusebye uri kumva ariko na uzi ikintu cyatumye nza hano nkabivuga uzi inshuro nyinshi ngiye ku makamera ni nyinshi ngiye ku makamera inshuro nyinshi ako sine nakavuza uno muntu ngo muvuge izina niyo nagacishagamo gato cyane kama onesho ntago namuvugaga sina nabitindagaho nabivugaga ari uko bavuze ku bapasiteri atari nanjye wazanye icyo kiganiro ariko impamvu nakuvuze ni ukwiyorobeka mbono uri kugira ejo bundi hari igihe cyashize nabonye mu mezi yashize ari kujya gucyanyanyagiza amafaranga anyanyagiza amafaranga ibaze ko yanambiye ngo nimuha amafaranga icyo gihe ngo nimuha amafaranga he ntanjye nkuramo inote y'igihumbi niyo nari ifite ndamuha uko asanzwe afite amafaranga agaragara nk'ufite amafaranga nesikamurega buriya abantu bose bagaragara neza siko bafite amafaranga ubwirwe n'iki kiriya modoka batayitiye ubwirwe ngise ko atayishimuta aba bantu biwe basengayo ubundi se wabwirwe man njyewe ubundi abanyarwanda cyangwa abanyakigali niba n'abanyakigali niba ari n'abanyarwanda nitwe dusigaye dufite ikibazo cyo kubona umuntu abyibushye ngo afite amafaranga usuko ari n'igihe ubyibuhasha mani kubera indwara ukabyibuha kubera diyabete gute umuntu abyibuha aye gusa neza byo ni impano y'Imana by the way Imana yaguhaye gusa neza ushobora kuburara imbaburo ukayimanika hariya hejuru muri prof waza hano ku kiganiro ukaburasa neza yes gusa njye nago nasa neza ntariye reka bigaragara aha ngaha ku isura yanjye uhita ubibona ko ntariye ariko ikintu nshima Imana
igicira inzira mu maso y'abanzi banjye igikorera neza imana ntago yita ku bantu ngo ibyo bambaye imana ntago yita ku bantu ngo ibyo bavuga imana icyo nabonye cyo nashingiraho nkahamya umutima mwiza umutima ugira utagira urwango utagira ishyari umutima nyine mane umutima mwiza mwige mugira umutima mwiza gusa mureke ko ari kimana itakora aho ni mwarasenze mu buriki nabyo cyose ndasenga no munsi banza banzu ugarura akuka reka nsomeho we cyane ahoze badushyuhirize ariko ntunagoye umuntu inywere cyayi izuba riva nje nago ngoye ntago ngoye pe ntago ngoranye hanyuma nibyo ese ubundi ngo umaze gushyira hagaragara ngorande ahubwo ntago uvuga uti ntago wigoye kuko njyewe ni njye wimenya ni njye witaho njyenye barije kumbaza ngo nari njye kubaza nti benshi bari bategereje bavuga bati ninde wahohotemisho ninde wita Joshu no ngo misho mwamenyanye mute ruhuke mutuze none umuntu ukire rimwe nimba nigize numva introduction yawe ngo arakomeye uwo muntu ngo niyo mpamvu bantutse ari kuri kuvuga arakomeye ukomeye ni imana ukomeye ni Yesu nje nani umuntu ujyumbwira ngo arakomeye ukomeye se ukomeye iki ukomeye ni watumye ngaragara kuri inosi ubwo na papa wanjye arimo na mama wanjye nubwo yapfuye mami rest in peace akomeza ruhukire mu mahoro ariko icyo nzi neza nuko abantu muza mukagira comment imbi cyemba naba batariye urinza rivugisha nabe uziyo shonje uzamamagara shonje bro nibwo uzamenya inzara ukunimera subone benetsetswa nariye uzamamagara shonje akarusho ntari no gutekereza ko ndi bubibone ewewe ndakuryaga gurukagira ngo ninkiri gutemagura ubwatsi cyangwa nubundi urashonje shano kuri ku imana nago nchonje uvuga umukozi w'imana prophet none se bwo naba nchonje yangaburira na muvuga kujya ngaburire kwanza ntazi naho ubu ngubu mba kuko aho yasize na gari hondi mishu uyu prophet mushaka kwa mwari mufitanye umubano wihariye mwamenyanye mute umubano rero burano ubundi kugira ngo umuntu agere ku kuri extent kuri extent extent sorry extent yo kuza kugusura uwo muntu nubundi mwa mufitanye ibiganiro sibyo nase ugwa butaganira n'umuntu akaza kugusura bibaho ako nta wundi mubano twa dufitanye uri kumva ko yaransuye bwa mbere ntago iwanjye yarahazi yaje kugira ngo agire iyo gahunda yo kuza kugusura mu rugo impamvu rero yayigize cyase we yambwiye ko yanyeretsweho sinzi icyo yaragamije kindi warusanzwe usengera mu itorero oya ntago ryari irye twa twaramenyaniye ku mbuga tu hano kuri social media nyine mbona arasenga mbona ibiki ibintu byinshi noneho hashira igihe ntamubona nkagira ngo yaranaguye bitewe n'ibintu namubonyeho sinjye kubona mbona yewe wese nzi ko nagiye social media mbona ari guskaminga abana babeshya ubundi mwagiye mureka kubeshya sha mwagiye muvugisha ukuri okay bro si wamamagaye ngo nze mbwira ngo abanyarwanda ngo uwo ari we nuwo nguwo basi nyine ikintu nibaza kuri izo social media mwamenyanye nk'inshuti wari usanzwe umuzi ute mbere y'uko agera iwawe nari muzi nk'umukozi w'imana that's why namuhaye karibi wanjye nari nzi ko ari umukozi w'imana ubundi mu mahame yanjye ukuntu nteye man nuko wenda wabona abantu babona ibiganiro byawe batanzi neza banzi gutyo bambona ncaho tu bambona ncaho nk'abandi ariko nimba hari ikintu nzwiho ntago njya nkunda abantu baza mu rugo rwanjye akajagari no ikindi kandi nje nkunda ubuzima bwanjye buri private menye ibyanjye nkamenya nariye nabibuze cyase nabibonye nabonye amafaranga yarandi rodi cyase twagurutse twagiye mu miguruko ariko nta wundi muntu ubyivanzemo ngo abimenye nyine mu by'ukuri njye nkunda ibyanjye nkunda njyewe nkunda ibyanjye niba ndize umwana wanjye aza mpoze niba nishimye tuze duserebure twe hari mu rugo iwacu tujya duserebura uwaba uwa batatu tugaserebura manika risigahurura
ukagira ngo nakiriye abashitsi. So ibyo mbikubwiye kuko warumbajije ngo tukadufitanye uwe mubano ngo byagendaga gute kugira nemere kaze. Nukuri nje nta gitsinagabo nkundi wanje noneho totaloma nta gitsinagabo kijya kizi wanje. Niba ari ibindi bintu tuganira nyine yaraje gukora iki iwawe ko mu rugwi wa wataru rusengero wende anasanga afite urusengero umva nkubwire impamvu yaje wanje uwe nyine usubira kubwira gute yari umushitsi w'imena tu yari wa mushitsi witeguye wishimiye uvuga uti aje kusengera nukuri nukusengera pe nukusengera bye byatumyaza byonyine nta bindi nani kindi kintu nespectingaga. After that, nukuri pe. Muhure kuri social media muracyase bigeze ubwaza kugusengera mu rugo. Twaracyase ansaba WhatsApp number yanjye. Urumva ndayimuha. Tukajya ducata none kuri WhatsApp. Si byanamaze n'igihe pe. Sha kuva twacya nyine kuva icyo gihe tumenyana tugacata kuri WhatsApp, sha nta n'icyo umwe rubanza cyaciyemo. Ati mukobwa wanjye akunda kugita mukobwa wanjye. Atumva ndashaka kugusengera. Ati ufite imikoshi ufite imyaku hari ukuntu udafite amafaranga kandi kuko nanjye nareba ukuntu nihiringa nareba ukuntu mana niba ari umuntu ukunda gukora n'imishuketi ariko amafaranga najya nyabona nkabona ntago ari kuza nta nyine yanaza simenye ukuntu agi icyo gihe basi ubu ngubu byibuze ubu njya soma ku kayoga nkanakanywaho ariko icyo gihe none ntazo nanywaga ntazo pe 2022 nta nzoga nanywaga pe urumva uwo twayisangiye azanyomoze nabonye mufite umunwa mufite umudomo uzubivuge niba 2022 narigize gusangira nawe uzubivuge ubwo yajeje kugusengera azaje kunsengera yes mu rugo nkuko nabivuze imodoka iraparitse mu gipangu mbwiye aba mu gipangu ati nasuhe ati yego oh ati mishi yasuye no pastor niki niki iryo zina mishi urano gwa ryana gafashe nitwaga Janet ubwo mwe mwamwiteguye ego ko nyagasane byihorere ahubwo bo bari bategereje ngo nze kubahamagara ngo muzi muri cyagiye nakabahamagaye mane nari nuzuye daimon ya neye satani na shwaitani na satani kazina na nyirasenge wa satani yari yaneye satani tukumva shabro reka tunabireke oya kiganiro nabo gishoje just ikintu ubundi impamvu nyamukuru yari nyicaje aha nukubwira abantu uwariwe simwamenye neye musi ni wa wundi uyu muntu icyo gihe nkeka ko ni umugabo nawe uri umudamu wibana aje kugusura mu rugo nyine umva ubundi hari gihe ariko mu breminga nkagera nka namugarukira nimba abana ari babiri imibiri irakonekta mudahuje ibitsina usibye ko hari nabo ngo isigaye konekta banabihuje ibyo bitsina allo mind sibyo ariko haraho wenda wagera ukamwumva ikintu ntamwumvaho rero ni kimwe nukuba we yarashutse ngo nukusengera iyabimbwira nkahita mubwira wenda ngo twahurira kuko mu rugi wanje sha mu rugi wanje ntagari roge mu rugi wanje harubashywe haraniyubashye uri kumva niyo yaba ubanza ari nka chambrette ari ku rugo rwanje ndarwubaha cyane icyo nakora cyose iyo nkataha mu rugo rwanje hano bamwe bati kwemera kwaza mu rugo nuko nawe hari ibyo washaka ahubwo ngwendeye n'amaturu niko nabonye ngo yarakurongoye nabageti yandongoye nabibabwira mani neza nindutarongorana ngo naba nciye nk'amabere yewewe yarandongoye nabatamosho noneho nkanababwira n'ukuntu byanagenze nabibabwira kugira ngo mubyumve mani nje ntabwo njya mbeshya sinjya ndya dodo sinjya indagara mvugisha ukuri sinjya ubukanura amaso mani mpita mbabwira nkababwiza ukuri none se ibyo gusenga byaje kurangira bivuyemo ibindi byarangiriye mushi kuri gushaka nsubiremo inkuru navuze dukeneye kumenya uko byagenze oh urakoze amaye nka data ndabatu nawe uyu muntu kumva nararembuye afiriye mu rugi wanje ese ko nagize ngo nishe umuntu kubera uburyo nespectingaga mani ibyo bintu arundi muntu ari umurara wanjye navuga ati karabaye ahubwo reka nabara umuntu wanjye
ariko burabite n'icyubahiro wahaye umuntu usiko nge navuze ati bura akose uyu muntu ntapfuye koko umuntu akabapfiriye mu rugo rwanje noneho nyine nagize ngo nindimi ari kuvuga none indimi mbona none ararerembuye n'abandi arahi mwaba pasteri mumeze nk'uyu nguyu mwihane pe mwihane kuko bamwe bavuze wena ngo naramuseduije nago namuseduije ko nari nkenyeye igitenge iyo umuntu akenyeye igitenge araseduiza nyara bura okay nari nkenyeye igitenge nambaye n'agasengeri kandi kanyambitse pe fresh rero ibyo n'uje guseduiza ngo ni wengu biki ngo ubwiye kuri amaturu no iyo yara yandiye mba narabibabwiye kuko ntago mwankubita yara yandiye se mwe mwankora icyo ubundi ubwo se yarabikuriye yarakuriye wabivuga nabivuga ntabyo wavuga Mai nga dat uyu we nabivuga kuko kuko wiyemeje nubundi kuza hano ku karubanda kubivuga nubundi nabyo wabivuga ninde udasambana ninde muntu udasambana ko na Yesu yavuze ati umuntu udasambana naze ateri buyindaye ubuse ko habuze numwe muri kiragihe none none ukuntu bari banarenze ubu none muri kigihe muri kunkurwagwa Harikasha, Zabantu bindaga kwa kagatanya ziturutse ku ndwara zibangamira gushimishanya mu gikorwa cy'abakundana. Ndavuga imibonano mpuzabitsina. Gusa nyuma yo kugana ivuriro mu bimera garuka ibuntu byose byarakemutse ubaritana shushusheri. Kuva nganye ivuriro natandukanye no kubura ubushake, kubura amavangingo, kurangiza vuba, kugira impumuro mbi mu gitsina n'ibindi. Nivuriro ibimera igaruka ibuntu baramfashije nari narabaswe no kwikenesha ariko ubu sigaye narakize sigaye nkora igikorwa neza akirangiza neza kandi mwivurira ibimera baramfashije ubwo nari ndwaye amibe ntabashaga kurya cyangwa kunywa mbese ntacyo nabashaga ariko bamaze kumfasha ubu nsigaye ndya nkanywa kandi nkumva meze nguwe neza rero nivuriro rivura neza kandi nanjye ndabashishikariza kuba mwajyayo murakoze nawe ushyira impumu ugane mwivurira ibimera garuka ibuntu maze wigarura umutima wo gukunda duhamagare kuri 0718 4986 6 ndasubiramo duhamagare kuri 0718 4986 6 iyo nimero ikora amasaha 28 kuri 28 tugane tukuvure urebe ngo uratandukana n'ibibazo by'ubuzima birimo izo ndwara zose zendaga kugusenyera no twahuriye in social media nyine social media urabizi hari ukuntu abapasiteri baza haleluya nderekwa ndahanura byacitse iwawe iyo byanze ndasenga nanjye naravuze atereko se none ko wenda bishobora kuba bitameze neza uyu mupasiteri niyaza akandambikaho ibiganza hagahita hashya urumva nanjye rero muri wa mushyuho ndi kumva ko bigiye kugurumana kubwo bihita bipfira rimwe birapfa wari wizera ko ikintu kigiye kuba cyiza kigahita kikubera kibi double wari wiyumva ukuntu uhita umera mwakumvisha agahinda kanjye kweri abronje nababaye mbonye ukuntu batanyumvishije mana ibi bintu byagenze bite bireke mana bireke anaribi nago ndi buririre mu maso yanyu kwa nabonye mutari kunyumva ako bira bintu byarambuje bituma nanga kujya gusenga kandi narasengaga icyo gihe mana ako bro yego imbole ndatuma ndi no imbole Mani ibaza abantu kugira ngo ngenze mbabwira agahinda kanya ni barangiza ni bakumve bavuge ngo ndi kirayasha nago ndirira mu maso yanyu ko hari ukuntu urira urumva bagahita none wenda abansi bawe bahita baserebura nago numa muserebretinga kuko nababonye bamwe n'abahaters abandi n'abalovers ariko abahaters nabonye ari bo buzuye kuri iki kiganiro natanze icya mbere
Mishi utekereje iki? Kaninywere sha cyayi cyanjye nari. Ase bro urashaka ntekereze iki? Nta kintu natekereza ko ngewe nimba umuntu aje imbere ya kamera akavuga gahinda kiwe ababaye. Mwarangiza mukabifata ngaho wagira ngo ari gukina filime cyangwa muri babi pe. Okay. Naribi ibindi byose nabyemera ibitutsi mwanuka nabyemera ariko noneho gutinyuka nimwumve basi ikibazo nge mfite ikintu nashakaga nukumva ikibazo mfite noneho niyo mutagira n'ikintu mugikoraho nandwo nange ngamije ngo mugire ikintu mwagikoraho ako basi mwirinde bano pasteri bari hanze ba scam baza kubabeshya ese nge ndaje ngo mbagire inama mbabwize ukuri mbabwire ukuntu mugomba kwitwara abapasteri badakomeza kubashuka mwanza mukandakarira koko mukanuka kuriya bro byandakaje shawo byandakaje ntago nakubeshya ariko it's okay ntari ibi no muri bible nuko rega buranu ibintu byinshi soba nibibazo byinshi duhura nabyo kuri no si akenshi na kenshi turabyitera turabyikururira hari ibibazo biza kikakuzira kikakwituraho ngo ba uri kumva hari nibindi bibazo twitera pe niba bible ubwayo uyisoma kuko icyo gena rasomaga bible nanubu ndayifite mu rugo niba tuzi neza ko uwizera umwana w'umuntu ngo avumwe nari namwizeye mibiki nari namwizeye mibiki kugeraho mwakira mu rugo rwanje ntajya nasikira abasore mu rugo rwanje cyangwa abagabo narimbeze kare umugabo afite umugore nabana yari yanabimbwiye ariko ubone ndi kwibaza ngo what nyine gute why namwemeye nkamwizera mu bantu ntajya nizera bose gusa nyine bro ikintu cy'ambere nababwira mwirinde abantu basikama araza just kuko nyine nari namwizeye ari naho hantu ni challenging mvuga ngo gute nemeye nkemera umuntu ko azi wanje mu rugo ari gitsina gabo ntajya mbyemera kandi no muri bible bwaho havuga ngo wizera umwana w'umuntu avumwe si umwana w'umuntu se ahubwo amana mbabarira utamvuma kuko hari ahantu nakoze amakosa pe arabavuga ko ari we wamugwishije umutego Yesu Kristo mugusha se nari muzi wese yaranzi kwemera kuzi erega buriya uzi ikintu kibaho reka nkubwire buriya kankubwire hari umuhanzi wo muri yuji yarenge ngo rafiki yangu inshuti yawe niwe mwanzi wawe buriya akenshi na kenshi inshuti zacu nizo tugusha nizo twinjirira tukazikorera nabi ariko se koko uriya mu bromani nawe narinzi nawe kumugusha ni narinzi se ko tefe brezi wari izihe yes ntago twe tuziranye kapo rero wowe muri munzu muri babiri ntabwo ubufite ko ntabwo wigeze ukeka ko ibyo bishobora kuba erega ntago twe turi babiri n'ingingo ya ndengeye nafashije abana banjye bari baryamye umwana wanjye mukuru yabonye kiriya kiganiro sinzi ukuntu ahise nyishyiramo barananyongoza ngo reba komenti ndareba ariko umuntu wambwiye ngo ndebe komenti we niba sangirira iki kugira ngo mubabarire kuko byanga byakunda yambwiye kureba komenti abizi ibintu bantutse ntagazankira mumusabire ku mana ahubwo ntagazankira urumva akana kanjye kayirebye ko narindi kuyireba ubundi mbere nambe ntabwo nyankunda kureba ikiganiro njye ntabwo mbikunda pe niba naje nkakora umuntu tukavugana ibyo twavuganye tukabyuzuzanya fresh nkitahira ibyo biganiro nabishe yaringe cyangwa bireke hari n'uwandakane ngo sinyashe yaringe ibiganiro ni ukuri ko imana njye ntabwo mbikunda kuko akenshi na kenshi turaza tukavuga tukavugisha ukuri kwinshi kandi ukuri kwinshi sometimes hari igihe
uvuga kuri kwinsha abantu bakabyanga rero hakugira nje nzajye kureba ibikomenti abantu bantutse sinkunda umuntu nuka iyo unutseho gato burayaga mu mutwe wanjye ese mishu nyuma y'ibyo bintu ego mfete wanjye yabirebye atambira ngo kuko arabizi imani sinjya mbesha si scamming imba naza nyano ko nje nta gatwiko nchaka uriya sinayo umuntu nanatwikiraho nchaka gutwika afite abona atwikiraho kuko nje n'ubusanzwe nanjye ubwanjye ndagatwiko se barakaye ngo ndikina ngo ndivuga ngo ndi mwiza ngiye wamenye kuri mwiza ngo byapfuye yes of course gute utamenye kuri mwiza warize primaire bakubwira kuri mwiza kwiga secondaire bakubwira kuri mwiza nubwo kaminuza ntayize wabonana niyo nyiga bari kumbwira ko ndi mwiza wowe gute wazuka ukanyumvisha ko ndi mubi nca ntago byakunda none ka niyo naba mubi fa kuba ndi mubi ariko nyine nkaba meze neza ndi gutwika n'abayisereri mu mitwe yanyu gundi si ni nacyo kingenzi nkabona n'amafaranga ngiye nkunda amafaranga hahandi ewe we ubanze ufashe nk'igituka cyambika amafaranga najya kucyurira nubwo ntazikurira micyo nyuma y'ibyo byabaye ako kanya uwo prophète Joshua uvuga mubanye mute kuva icyo gihe shana nubwo tuvugana kuko njye singiye kukubeshya mugiye nakubonyeho defo runaka uri kumva suna nsaba imbabazi ngo umbwire ati sorry wenda n'umubiri sibyo buriya bimbwira ati sorry n'umubiri mishu ikibiki cyangwa ndagusengera ahubwo after gatoya yaho hantu yarambiye ngo mishu watse tukongera tugahura noneho ambwira lodge can you imagine lodge yewe yesu we akosemana we mana nyagasa none ndi kurengera arubatse sha Yesu we kapo ndibutsa rubatse. Nagira imyasenya. Yari yubatse ampaye nka data. Basura mu kapo nagashaje. Muri kuva aho ndashaje ngengana na prophète man. Ndashaje ako muziko nanjye kuvuga imyaka nago ndibuyivuge ko singombwa. Nicyo yari yubatse. It's not necessary. Nicyo gye biba yari yubatse. Ego Kristo yari yubatse afite n'abapeti. Ego nyagasani Kristo. Nese 2022. Erega nejo bundi. Uziko muri kumva ari kera. 2022, 2023, 2024. Yagusabye na Rodi, ni bya Rodi. Nyuma yaho ngaho ubanza yaravuze ati buriya wenda uyu muntu atinye mu rugo. Atinye wenda n'abantu yabwiye kuko yarabumvaga bari kuvuga hanze. Bamufana niki bamukunda bumva prophète yaje wanje niki niki nyine bafanye abafana we nabo baze none ako buriya wababwira aba bantu umufana ukuntu ari mbwe aba bantu umufana mukumva ngo ni ibitangaza ni mbaba mwana imbabarire okay mumbabarire none ndi gusaba imbabazi buri kanya nari imbabazi rero ndi kubasaba uri kumva icyo nzi neza nuko abantu mufana bose hafi ya bose nagari bose aka benshi pe bashobora kubereka ibitangaza nafanaga umuntu urumva mufana numva nafata n'amarangi nkisiga pe ehe sambwe ni musanga hano duciringe yankore ya mabara mu buzima shatse byibare byo nito byinshiremo wallahi nase mvuga ati cyakoze mwisi y'Imana none amabara yankoreye ntagaruko ngo yansabye ituro reka gusaba ituro si icyaha ubwo ni icyaha kwa pasiteri baza biyoberanya ariko we niba uri umuntu kapo kapo yeyeye ukaza ukambwira jijiji ko nanjye ngewe ndi kapo pe ngewe umukobwa uri kapo nakumumama yambuze umukobwa nabyibagiwe oke ngewe ndi wa muntu uri kapo no stress iyo nzanye stress mpita nkwanga mpita nkureka mbabona naho wangeze ikindi nkunda message zimbwira ngo mishu akaza kanaka wagakora nkumva ko nagwamo cyangwa nacomoka ikindi nkunda umuntu umbwira ngo mishu I love you aho ngaho naho say twice mita nekereza nkakaraga narangiza nkazagukubita ibizami nkahita amenya koko kunkunda cyangwa ushaka kopa vibration sibyo ikindi kimugenza none iyi nkuru kucyishyize hanze 2024 kandi byarabaye 2022 ndabashima ko mwamaye akanya ko kubivuga
None sa handi ko ngenda nkajya mu kiganiro na Dori Mbogo nkajya mu kiganiro na bakanyombya bakaguruka ngabana baragutura na hasi barankubita hasi aho hano wabivuga hehe hugo warakoze bro nukuri ku Imana warakoze nzakugurira nako nago ngo ujye mwinzo kuri kumana so nzakugurira iki uzambwire basi kindi kintu nkwa sibyo no naranje ko numbona kapari kumwe naje zirahe naje tuzimwa dufite hangover bro man energy koko ambabaje yes uze mu rugo rwanjye uri kunywa energy man ntuzagaruke toka wewe wewe toka wewe uri kuza uri kunywa energy energy man nasiuza nkaguha icyayi koko iwanje ko nta kibuze twebwe icyayi turanywa ibiki byose iyo uvuga n'amaji n'amaki nkaba mfite na ji ya betelave bazuri ya mupeti nyine gende bazuri ya mupeti ko na ji ya betelave ifite iri muri frigo none se gute koko manuza n'energy mu rugo rwanjye ira energy nyinywa hangover yanyi se meze nabi ikintu kitwa henesi kirakoma noneho kera ariko manushimwe rat manushimwe nubwo abantu bari kumva uziko ntaranywa henesi narinzi ngo ni boro ya danje iri so sweet nyine ya danje ituma umuntu agira vibe reka nkubite kuri henesi akarahure kam ukuguru ntangira kukugira gutya Nabase henesi ituma umuntu akora amasiporo yo gutya Ubuta shuti ryo shuru Shaje bambayo mangwa Nisuzara yahe uzara mangwa cyangwa rijoro ahubwo ahubwo nyine wowe nsaba ngo tubwire byari ninjo byari koma Oya reka twikomereze hanyuma atukiri kuri iyi nkuru nabonye benshi bagenda bandika bati aramubeshyera aramubeshyera Nyine nibyo ndi kuvuga ngo uri kumva nibyo ndi kubaza ngo ndi kumubeshyera kugira ngo nungo kiki sha nta kintu nakungukiraho profe nkuri ku Imana do none se man eh what the fuck we uri kuzu ukavuga ngo mishoketi ndi kuza ngo kubeshya ruriya muntu kubera ari mwiza se kubera ko mbona tumakinga se kare uri anandwa tunaberanye akare nari mu bantu tuberanye nari no mu bantu nakunda ngo mvuga ati wenda ndi kumwituniraho cause ni mwiza ni bogari n'umuntu nanakunda abo umuntu yakwituniraho barahari abo umuntu yagira none so none wumve ngo noneho nta nahiti nakomeje kubabwira nta hiti nyeneye ko ndayifite nange ubwange ndi hiti nese gute wazumbaza urambaza icyubundi babere yanjye ubundi gute yakoragaho tutize tubivugana ubundi yakoraho twabivuganye bide munaki ariko mana umva mubwire bro sibyo uno munsi ndi mu mavuta nanjye ubanza ubunana bahanurirana Okay, mbere na mbere nje kintu nababwira profete wo ngo kugira ngaze nago na nyine nago ne expectingaga ko ibyo bintu mani byaba mbere na mbere mwinangora mumbaza ibintu byinshi icyanza nyahangaha nicara hano nkava mu nzu yanjye wakimbwe se wari wabimbwiye yakubwiye oya ushize watubwiye ko ngo ari we watumye ngufa mu idini niwe nyine ngo ni we watumye unwabye watumye byose shamani yabite ya ubundi nuko wenda byeri ntazi ko ari icyaha bishobora kuba atari n'icyaha kuko hari abantu benshi bakora ibyaha batanazimwe none se we yari yaje yazinyoye hari zose namwakirije naye naguze fanta ya sito namuhaye fanta ya sito niyo namuzimani abatanga buhamya baravahe amaye batukuri kw'ibi bintu uvuga ni ibi nukubi sha ese ubundi mbazi sibyo ubundi uko kuri bari kumbaza ngo ndi kubeshya nese ubundi namubeshya ngo agiye kumpa amafaranga ninde se ugiye kumpa amafaranga kugira mbeshye ruriya muntu ntawe ibyo mvuga ni ukuri uri kumva munatumye mbizanamo n'umwana wanjye yabizamo gusa ntibamwerekana isura ko nge nago nkunda ko abapeti banjye baza muri kamera gutya nge nazijemo ko nifatiye umwanzuro bo rero uwo mwanzuro simbizi ko bawufataho kugaragara gutya imbere ya kamera sibyo nge naje mu buzima bwa gistari ndabizi habamo ingaruka nyinshi n'inyungu nyinshi rero izo ngaruka zimbayo ngo ni profete navuze nkana muvugisha ukuri nge ndi kuvugisha ukuri eh wallahi
ndi kuvugisha ukuri sindi kubeshya scam kuko nshaka kuzamuka sunazamukiraho ko n'ubundi narazamutse nabwiye ati nange ndi hiti nange eh rekare ubwanje nange ndi hiti niyo ndebubona ndi hiti kucyo bishyize ahagaragara bigamije iki ikintu bigamije rero nu kubabwira ngo nyine mwishigukira abakozi b'Imana babwiye bose ngo baje kubasengera shishoza think twice tekereza kabiri cyane ushaka nakarage nakarindwe ngo rwa rurimi n'ibiki byose ugiye kuvugana n'uwo muntu ubundi ngera mwizeye gute nibyo nawoze mvuga ngo wizere umwana w'umuntu avumwe namwizeye ne kumva ngaze mu rugo rwanjye nta bahungu basanzwe bazamo cyangwa abagabo basanzwe bazamo ni nayo mpamvu n'abaturanye bahise bishima ati oh my god shamisha umuntu yemereye kazi we ararenze ni profete nyine bari banasanzwe bamuzima gakega cyo gye nago bazeriya nakamenyekanye cyane urumva kuko cyane cyane twe twarahuriye ku rubuga abundi urwo rubuga nararureftinze kuko mwamite ndusubiramo ndebe nararureftinze ariko wumve ngo nashaka n'umuntu wari wararunjyanye nkamuhiga ibi bintu bakomeje gutekereza ibintu byose nubwo na proof nyine zigaragara ntazo pe ariko basi abana bajya babeshya abana n'abaziranenge ariko n'ukuri ku Imana umwana wanjye yabonye ikiganiro nabikubwi ahita ambwira eh ngo mama ngo bya bintu wabivuze bya profeta ngo wabivuze ngise mangi utabivuga ngiyo mwihorera niko yambwiye none kuki wahisemo kubizana mu itangazamakuru kandi wenda hari izindi kugira ngo mwirinde mwabagore mwe bari n'abategarugori mwirinde twebwe abastari turi ibiraro abantu bambukiraho gutya urikumva turi abantu tuvuga amajwi akagenda yego amajwi akagenda yes amajwi akagenda agakwirakwira ahantu hose nyine uri kubona subona ubu ngo nka kino kigano dukoze gishobora kujya ahantu kikagera ahantu ngewe ntabasha kuba nagera ntabasha kuba navuga ngijwi rigere sibyo ariko basi zino kamera ikintu zifasha ziri wanashyira ibiganiro bikigisha cyangwa se bikagusha abantu n'iki n'iki sibyo ako nge kintu naje kubabwira rata sino kubagira ni inama cyane namwe murakuze ariko muri ubwo bukure bwanyu mufite n'ubwenge bwanyu simba rusha ubwenge wanje kubagira inama ako basi mu bwenge mufite mushishoze aba bantu bari kutubishya ni scam basi banzu menye ngo uyu munasengera ha ni profete waha ikosa nakoze sinari nzi ngo akorera ha asengera ha ese narahagiye ndahasengera naba mbabeshye mbabwire ngo nasengeye mu rusengero rw'imishuke ati naba mbeshye kandi niyemeje kutazajya mbeshye urumva icyo nababwira cyo cyanatumye sohora ino nkuru 2024 sinayivuze 2023 sinayivuze 2022 icyo gihe bikiba gusa ntago muze 2022 wenda ngo byari mu kwekwezi yes wenda byari mu mpera yes ariko ikintu nababwira cyo cyatumye sohora ino nkuru mube maso mumenye nibyo murimo abantu birirwa vuga haleluya batazi nibyo bakora nushaka kujya no ku gitanda cya usengere gapfukama n'Imana yakumva nahuri none ubundi nemeraga kasengera ubundi namunwa ngengira kumwera warahe I mean navuze cyane ndi kuvugishwa umwenda warahera watabutsemo kabiri buri muntu wese yigererayo umwe wese yigererayo mishuni yigererayo bronze yigererayo nundi wese yigererayo ubundi gute wemera ngo umuntu araza kugusengera ubundi kwanza eh aho badayimana ubundi avuga binyatsi niki niki no kutabona ngo umugabo ubuse yaraje kumbera umugabo ko yarankoze kumabere ankora nahandi hose yaraje kumbera umugabo tuvuge ko yaraje kunshaka kangira umugore wa kabiri se mani barababeshya buriya nabikora urumva nkamwemerera bikanacama fresh n'ubundi nawe abayaracomotse nk'abandi bose wese abakiraho abakimvugisha amafaranga ubundi yajyaga mbeshya yigiza yama none kwanza impamvu nabivuze muturira kuri iryo jambo barurira ngo yamubwiye amafaranga ngo ntiyayamuhaye oya shanditunze pe ndakora nzi ubwenge mfite umutwe akora mfite amaguru yanjye akora mfite amaboko yanjye akora mfite man everything rero ntabwo ntegerejeho umuntu amaramuko ko njye ndakora nkishyurwa